Nimurahare bene nawe nanjye nararaye mama we ni nkawe zirangwa n'amagaju. Agasigara agasagamba. We ni nkawe. Agasigati k'ishyamba nkawe. We ni nkawe zirangwa na Yengwaye n'inkurare. We ni nkawe. Nanjye nararaye. Rero mama we ni nkawe zirangwa n'amagaju. Mbonye ishyaka ry'u Bana Rwanda. Kugira Imana, bambara ibiganza kandi ababyeyi dukesha uburere n'ubupfura, ndabaramukije, nimugire amahoro. Ndi Rwirahira ihamije iminyago rwa Mirindi mpaka barasa rubyiruko mu mutarama ibyaha nka mushaka muzirembeho mu ndana ataramye ababyeyi babuze mu ndabo Goma. Imyato ni uwaje urongoye nziza za kuba mwiza uyu mwiru w'impundu udafite impinduka y'imitare y'imiraro utavuga imiraro. Yehova. Senywa n'isuri yo karama yakowe nziza. None reka nzivuge amazina. Cyane. Ariko kandi sinaje jyenyine, ndi kumwe n'umuvandimwe uzakira, nkaba nitwa Nsanze Buhoro John, John wa Mugemo, Mugemo wa Mwanzaganye. Ndi umushakamba kandi ndi kumwe no dusangiye isoko n'isaso. Ngaho cyane rinka. Kagira Imana kw'impaye Imana mukuru wayo imbabazi abahinzi ubura museke umena igishanga abashumba. Wenda urugamba rw'inka. Ishe. Urahaneza indama yabyaye. Ngwino mwarabye. Ndema rugamba ku ishyamba rya Gacinya. Ngwino rwigema. Nza guhanga amabere maremare, nza Ishe. kubangurira kuri iyi bihogo, nzataha. Ishe, ishe, ishe. Ngabo we, ngabo yica abagome ikaramya abagabo ikaremera n'abari ku ruhembe ngo baraye bambara bambeshya ngo uramba rw'inka ruzaza rumara abashumba ku mariba. Narababwiye ntaye nzarwahurira kure, nzarutegera kure, jya nzarutega ruhogo rw'inyuma ndende n'inka mugongo muremure ukazazirasanira nimbegera mukuye mukuyanga umukobwa Divine ni umubera birori. Ubabajije Divine batuzakora iki? Divine ati nzacunda, Divine ati nzahirira inyana, Divine ati nzatereka amata agatsinda. Yongeye inka muzinda kuya amashyi n'impundu mwagwije. Ngwino rugamba rw'inka. Ngaho ngwino mara agahinda. Izaragiwe n'abagabo zahanira, izaragiwe n'abana zatahiye mu ruganiriro. Reka na rugaju igira hirengeye wakire ruguguruye umubiri, igira hirengeye wakire amagana nzanye amagaju nsize amagambo ndabizi abahandi mukunda kurata, igira hirengeye wakire izi nyambo kandi niba utazi kuzakira uzakire mu rwuri wa mutahira we. Uraratiza iwanyu nturatiza iwacu, ndabikurusha wangeriwe. Ngabo we ubaraye bambara bambeshya ngo ururamba rw'inka ruzamara abashumba ku mariba, ngo ubaraye bambara bambeshya mu ishyamba rya Nyungwe ni rirerire. Narariragiye nararigenze, narariragiye nararigenze, mbona rigera ishongore mu mabondo. Ngo ubaraye bambara yewe uwawe yanze kwambukira mu kisanga ngo ingoni itayikora amabere ikaramuka yabaye njongishe ngaho zicutse. Ishe. Amagaju iwacu wangiriwe zirimo mu kare kamwe rero. Ntiwumva. Kurangara uruhanga rwawe iruhanika rugataha. Ntiwumva igitaramo cy'inka. Bakabirwa. Ishe. Dore cyangwa rubibi rubaye ibirori. Ishe. Intore zibereye guhamiriza muzahamagaza impamvu ingoma nziza bayihamagaye umurishyo. Ishe. Intore ivugije bemera mihigo ngo ibitumo ni iby'iyo nsenga mihigo. Ishe. Reka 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 mugaragara wese aragaruka rwampoboka impagaza. Reka numve amashyi n'impundu by'inka. Reka numve amashyi n'impundu by'inka. Iyo nishamikiye umurizo yego zagize ubugangazi rugema bonga ibana nanga yego kimwe mu ruganya imbere abonanye karaka. Cyo ni igitaramo cy'inka. Ubwo ngo bahamagaze imisengo idasabye. Cyo ni igitaramo cy'inka. Kumira sekagari ngo ziba zihamagara ku myugariro ati abanyabihore n'umuhore w'ihore z'anyambo zihoti amahembe zatashye mu rukari mbese rwirahire rwa bakabarasiya runyine turutse indwara z'amazi bazita rusesa myugariro zigera ikiziguro zitagira ikizinga mu maso zongeye kwabiragera mu gishanga nzahirira. Iyo ni Nyakugira Imana, komereza dutarame tuvuge. Reka numve amashyira impundu, mbabwira amashyira hasi. Rero nyine rugendo intambara nacumi rwanda zigeze mu gice rwamanywa rucoze impanzi baririmba mu mihigo. Reka mpamagare y'Imana yarebye mu nziza, imanzi ziyikwira ku mubiri, iyo nkiba mu zogezi mutakara, izo ngabo zayiremyeho umugaba, zikamenya umugambi wo gutabara. Ni inyambo zanogeye amaso, ni ingeri zidaturwamo ingabo mbi, ni inyanja yabyirukanye igitugu, kurya zakuniwe n'ikirere. Izo nka zizihirwa n'ikirezi, zizibukira ikimena cy'abaswa. Izo nka zirangwamo kibera inka, nimureke zihame zitegeka ibihe by'inyambo. Izo nka zirimo rugina rujyamo intambara amacumu, intwari zigeze mu gico. Dore rwamanywa rucuza, dore impanzi baririmba mu mihigo, inka ya rutica umugambi, imfizi ya mugumya, ubwo igerurwa n'umwaga umwimiriza unyigaruye rushya niyegamira. Reka numva amashyira impundu by'inka, yehe zakubaza mu kurugaha zahagurutse zije kwambara inkuba zirimo rwoboya rwumwa, irazigenda imbere, irusha urugangazi ku misonga, n'isati isumba urukere, zigira murumuna wayo ruhimbaza, ishimira ivana mu ishavu na mwimirizi wayo uyikumirira ubukana. Iyo mwivanze n'umwaga ihora ishenguza iminega, igira icumu ryayo impingane ryakabuje bene ruberandinda. Nimwakira inka. Dore nyamuzi bakiza n'abasore b'isamba shaka bakuhera batangaga bakabata no gukora no guterura uruhimizanga abagore Iyo yari. bacura inzindaro zabana b'abasaza bazituka maze bagapfa bagapfusha mu gitondo bakazisaba umuhondo abana bo bishwe n'imyumbati. Dore umutware yabategeye nk'abanyarwanda utanura tona umutimba nyaguhano bashyira amashyi mubyeyi wuje ibiganza bwabo amahoro n'amahirwe. Burya kuvuga menshi si ukwiyamara, ariko kandi ukunda iwabo ndamugana, wanga iwabo nkamugaya, waba u Rwanda mu mwihorero ngo wazibonera akiri nk'iyo y'inka. Nyaguhano amashyi bakumira amashyi bagushima sinkugize kuwukoresha. Umubyeyi uca amakuru ati: "Mwana wanjye, reka nguhaga agasa n'ubwatsi, nureba umusozi wawe kabiri ugashyire mu nda. Burya mu muhogo nta dodani zibamo, ndagashyiraho n'ikivana n'ishusho igifu kibitoranyiriza." Kagira Imana. N'akarenze baguha umuhogo. Amashyi. N'akarenze umuhogo n'inyiramiri. Ndetse mbere dore izo nyama zaturutse Rwamagana, bazisera rusesamyugariro, zigera ikiziguro zitagira ikizinga mu maso, zongeye kwamiragira no mu gishanga nzahirira. Burya umushumba iragiye inyarwanda kumuhoriza mu cyamarubuye, ndivugira amaraba marembo meza, nkivugira inyamibwa n'inkazi iwacu igikaka. Mubyeyi mwiza, mwakoye nziza nkorera ku nkoni z'uri mu rubundi rwawe. Ikindi kandi, abashumba twagiraga ibyaha byinshi mubyeyi. Icyari kizwi cyane no kwiba no konesha, ariko igihe umwana w'Imana yavunikiraga mu gahunda twarababaga. Nkorera mu ruhango mpesha umugisha, ubundi nkunda nkuvugire mu mazina y'inka, baguha amashyi bagushimiye atakoma ko ukagira ngo mwana wanjye ndagushimiye. Ngaho reka imfura dusangiye isoko nayo itete kwa sewe. Yego data kandi dawe, ubundi mu nkundire mwigire ejuru, sinahangara kugira icyo mvuga mbahagaze hejuru. Nyakirire inkuru y'inka irazihanagura zikabengerana, zigatanga umucyo n'izanyamuka yera. Ndakomeje n'umugabo nyitegereza bati: "Mbe rubangukana ibishongore mu gitaramo bateza?" Icyo ni cya kinyabazungu bita televiziyo. Oya, iyi ni intwari itwara amashyi y'ubufundo, yinkorera uyisigira urukamiro ukabyara asanganizwa amashyira impundu muri iki gitaramo. Nunkorera muri uru ruhanga ruharaze ubuhanga, nanjye ndizihirwa mbyina umutaho havumbera inka. Yewe rwema we! Havumbera inka yewe! Yewe rwema we! Iracurira ngacunda, yewe rwema we!